Ndaza ngarutse ntaha, indege igira panne, barekuye bwa bupine ngo ikandagire hirya, iranga. Pilote arwana natwo turanga, twanze. Abimenyesha abo ku kibuga. Abimenyesheje abo ku kibuga, baravuga ngo komeza uhendahende. Manza aha twarahazengurutse nk'inshuro nka zingahe ari guhendahenda, byanze byanze. Baramubwira ngo ubwo byanze natujyane mu Kivu. Atujyane hehe? Mbwira uwo mwicaranye ngo ihora itubambiye amahema, naho ibyo kutumira birahari, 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 uretse yitubereye maso, atariyo twabera amaso gusa. Batujyane mu Kivu. Iragenda, ni ukuri turi kureba ikivu imbere, anyeganyije twa dupine, biba biremeye, kuko ikibazo cyose kibaye mu ndege barabivuga. Barambwiye ngo ujye urabwira abitorero ngo buri wese azabona abamubanjirije basa n'uko agenda. Niba ari indaya, izabona indaya zayibanjirije mu Gatenga, kuko wagezemo buno. Ubwo si zo muri 81 imbara zitangira gucuranga. Niba ari umurozi, azabona abarozi babanje kera. Kuba ugenda uzunguza amataye ni uko yakuyemo. Buriya kuba ureba neza ukayatereka mu maso, yakuyemo. Iyo yarekeramo baba bakuzanye bari kugufasha. Uyimbera umwana, nje nzapfire 46, ariko umwana wanjye ye gupfa. Kandi mbihiga ndisariye, ndavanaho kugira ngo umwana wanjye apfe, ifate ku myaka nari nsigaje imbera umwana. Noneho nkanga akana kasinzira nkagakubita ngo kadasinzira kagapfirako. Njye wicara ku ruhande, agakobwa yicara hamwe na papa, niwo wahisemo. Akandi ngwino, uduhungu tugira amahane rero, kaba gatangiye gukura agashiki kako, kagakuruye nako gakora mu ikare y'urugi. Gakoze mu ikare y'urugi, urugi rugira rute? Rurakinguka. Rukingutse, agahungu gakomeza gusunika kandi naka papa agiye kunura hasi agiye. Nanjye mfite rero 80, urushinge ruri aha ngaha. Nagiye kureba nsanga bari gusunikana n'urugi rwagize rute? Rwakinguka. Nakubita ndakurura ndakinga. Nagiye kugaruka muri volant, nsanga ngiye kwinjira muri kiriya cya caterpillar kimwe gipakira imodoka, cyagize ibyinyo gitya, cyo ubwacyo cyahagaze kugira ngo nkubitemo. Nti Yesu we! Ndakwepa, mu kugarura wapi, nyita mu kiraro hasi. Sinongeye kumenya iyo turi. Nagiye kubona mbona abantu bari kuvuga ngo nawe ngo tambuka, bambaye amakanzu yera, ngo nawe ngo tambuka. Ngiye kubona mbona baravuze ngo nawe ngo tambuka ujyane n'abandi. Noneho nanjye ngiye gukurikira abandi bari kugenda. Buriya ku munsi hagenda benshi, uyu munsi hagiye benshi, utabona uriho ngo ugire ngo hari icyo ni iki watanze mwana wa da mureke Nawe caho. Ngiye gucaho mbona marayika araje ari kwiruka ngo muhave, ngo nabaretse, ngo ejo bundi ari mu bitaro, ngo mumenye ko yongerewe imyaka kuyo yari agize ate, yarasigaye, ngo mumusubizeyo rero. Ngo cyagiye ngo umwana ari mu bitaro, ngo ntiyongerewe imyaka, ngo mumusubizeyo. Bandi barakomeza, nanjye ndakata nkase nsanga ndi mu bitaro, imashini biri muri nageze ryari. Ni ukubera nde? Natana aravuga ngo ni ukubera nde baye umugabo, kubera nde witwa boss, kubera nde kibongi, kubera nde gasongo, kubera nde? Natana aramubwira ati ngiyi indirimbo ndayikuririmbira kugeza ubwo uyumvise neza. Mfite inzu nziza kubera nde? Tuye i Kigali kubera nde? Utuye i Rubavu kubera nde? Uri mu Gatenga kubera nde? Ufite iduka kubera nde? Wabonye itike kubera nde? Bana babiri kubera nde? Uwiteka Mana ikiranuka, se w'umwami wacu Yesu Kirisito, turagushimiye. Iki gicamunsi imitima yacu nyuzwe n'ineza, ubuntu n'imbabazi bituruka kuri wowe, kuko aribyo byaduhesheje kuboneka muri uyu mwanya. Icyubahiro n'ikibi cyawe. Wakoze ko turi abatumirwa, akaba ari we mutumira mukuru. Uyu mwigisha wateguye uyu munsi, Pasiteri Semajeri, usanzwe umukoresha, n'uyu munsi turamwingingiye ngo ubane nawe, ubutumwa bwawe budusohozeho, kandi twingingiye imitima yose iri aha ngaha ngo yumve kandi yumvire. Ururutse ingabo zo mu ijuru zishinzwe kurinda amateraniro, zirindira abera aha ngaha, kandi umwuka wawe wera asura umutima wa buri muntu. Icyubahiro, guhimbazwa no gupfukamirwa bikomeze kuba ibyawe none n'iteka ryose, mu izina rya Yesu, amen. Haleluya, Yesu nashimwe. Ibintu birakaze kandi bikaze neza kuko nyirabyo birimo. Haleluya, turashima Kirisito umwami n'umukiza wacu kuko turi hano. Imana ishimwe. Nitwa Semajeri Gaspari, iwacu ni mu Ruhengeri. Rero reka dusome ijambo ry'Imana twihuta. Turasoma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abami, igitabo cya mbere cy'Abami, ibice 6, umurongo wa 7, paje 326. Hari mu isezerano rya kera haranditswe ngo: mu iyubaka ry'iyo nyumba bayubakisha amabuye yatunganijwe mu nganzo, nta nyundo cyangwa intorezo cyangwa ikindi kintu cyose cy'icyuma cyumvikanye mu iyubaka ryayo. Ijuru ritwiteho. Turasoreza hariya mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, paje 711, isezerano rya kera, igice cya mbere, umurongo wa 4, haranditswe ngo: nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti: nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakweje utaravuka, ngushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Ijuru ritwiteho. Ndashaka ko tuganira ku ijambo rivuga ngo yakuremeye kubaka, cyangwa yandemeye kubaka. Haleluya. Baririmbye indirimbo za zamani nkunda: tuzareba ya misozi reba none twajyaga tuyumvira mu nzandiko. Uru rugendo rufite aho ruzasoreza. Imana ishimwe. Tuzabona batubanjirije iyo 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 tuzabona ije iyo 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 iyo. Iyo korasi ndayikunda cyane. Nari nageze umugisha wo kujya hanze, bantumiye, naza ngarutse ntaha, indege igira pani, barekuye bwa bupine ikandagire hirya iranga, birota rwana natwo turanga, twanze abimenyesha abo ku kibuga. Abimenyesheje abo ku kibuga baravuga ngo komeza uhendahende. Manza hatwara hazengurutse nk'inshuro nka zingahe, ari guhendahenda byanze byanze. Baramubwira ngo ubwo byanze natujyane mu Kivu. Atujyane hehe? Mbwira uwo mwicaranye ngo ihora itubambiye amahema, naho ibyo kutumira birahari birahari birahari, uretse yitubereye maso, atariyo twabera amaso gusa. Batujyane mu Kivu. Buri wese yasenze iki? Mana we mana mana asenga tugira dute? Ubwo nyine bahamagara marine, nta kindi gisubizo cyari gihari. Marine iritegura, erega indege ijayo. Mbwira uwo mwicaranye ngo ibajyanayo, ibajyanayo. Ntangira gutekereza sheri n'abana, ntubwo birarangiye Nyagasani. Ntangira mbwira uwo mwicaranye ngo uri mu byawe kubera uwaguhagazeho. Kubera iyampagazeho ndacyari mu byanjye. Iragenda. Ni ukuri turi kureba ikiva imbere. Anyeganyije twa dupine biba biremeye. Kuko ikibazo cyose kibaye mu ndege barabivuga. Ati biremeye. Arongera arakata. Ku mutima ngashaka kubana nuko yicaye iriya ntari kumureba, nari kumubwira ntayongere kubufunga butanga kongera kwifugura. Araza twumva ageze hasi hano turamanuka, mbona dusohotsemo amahoro, ariko ninjye wasohotse bwa mbere ndi kwiruka ntiwende ibiba bibe ngeze hanze. Nasohotsemo ndi gutunyagurika njya ku muvandimwe hano i Remera ndaryama, abandi nari mfuye tu. Mfuye ni ukuri kw'Imana nari mfuye. Ubwo rero nsinziriye ndirimbiriya iyi korasi tuzabona batubanjirije. Ndayiririmba numva umuntu araje arambwiye ngo ceceka. Nceceke? Ceceka ndi kuririmba. Ceceka ntongere kuririmba iyo ndirimbo ndayikunda, ariko nubwo ntayihimbye ariko umuhanzi wayihimbye namuhemba. Tuzabona batubanjirije ati ceceka. Ncecekejwe nikati iyo ndirimbo urayiririmba utayizi, ntindayizi ariko iravuga ko tuzabona bagize gute? None se urabazi? Nti ndabazi da, ba Aburahamu, ba Isaka, ba Yakobo, bandi abarambya toya benshi cyane nkawe bayiririmba batanayizi. Ubundi niba uyizi abababanjirije bari mu ibyiciro bingahe? Ariko ikorasi komanzira bishano nayo. None se ko numva ari benshi, abantu bose nabarondora Bibiliya ivuga numva nabiva amatoya, ntabwo ubizi. Abababanjirije bari mu ibyiciro bibiri. Hari abababanjirije mu byiza, hari n'abababanjirije mu bibi. Muririmba bahe? Mvandirimbe baye. Abarambwiye ngo wabayeho mbere ya Yuda. Ndoya. Ntiyakubanjirije, ngwe yakubanjirije mu bike. Wabayeho mbere ya Kayini. Ndoya. Yakubanjirije mu bike. Abarambwiye ngo ujye urabwira abitorero ngo buri wese azabona bamubanjirije basa nuko agenda. Niba ari indaya izabona indaya zayibangirije mu gatenga, kuko wagezemo buno ubwo si zo muri 81 imbara zitangira gucuranga. Niba ari umurozi azabona abarozi babanje kera, kuko se wa mbere muri uwo mwuga. Ariko niba ari umukiranutsi, haleluya, azabona bamubanjirije muri ibi bintu. Wewe reka twiririmbe, tuzabona batubanjirije. Rero twasomye ijambo rivuga ngo mwiyubaka ry'iyo nyumba ni nyumba ki? Tureke no kuzimiza mwiyubaka ry'iyo nzu. Iyo nzu batubwiye ko ngo yubakishirijwe amabuye yatunganirijwe mu nganzo, kandi koko ya madafari ntabwo amadafari bayabumbiraho ari bwubake, keretse wenda nk'abafite amahirwe y'itaka riyabumba. Ubundi amadafari abumbirwa mu nganzo, imodoka zikayikorera. Amabuye yubatse urusengero buriya yacukuwe aha, acukurwa hehe? Umuririmbyi w'umuhanga yaraturimbe ngo ahantu wadukuye ni wabo w'inyamaswa mu butayu budatuwe, ahari hegereye urupfu uzikurinda Mana we. Buriya hari aho twavuye. Umuririmbyi w'indirimbo ya kangahe kane, magana menshi y'abanyabyaha noranije mu ngumi inshuti ye, narabowe murekeraho kuko turi gucungana n'igihe. Bariya abatubanjirije mu byiza barimo bamuzerujurama baragiye bajya mu nganzo. Yewe gendera mu byaha, Yesu aragushaka ngo akubabarire ibyaha, ngwino umusange vuba. Buriya rero hagira amadafari yahiye niyazanwa, naho imipfu bisigarayo. Abo ni bande mani tu. Uwacu yaturirimbiye ngo bamwe babise abasazi abandi babita abaswa, ariko ntabwo, ahubwo baryamanye iba amatafari ahiye, amafuso yitwa ubutumwa bwiza arapakira. Bano baremeye yego kwihana, basange mwarimu abasengere, hanyuma bagira ate abaganirize. Amafuso yitwa ni ngombwa ko biga igice ngo bamenyerezwe, nuko baramenyerezwa. Amafuso araza ati ngaho namwe mumije mu makorari arabenu. Hari n'andi mabuye, abasore b'imbaraga Imana yarinze, abagabo Imana yatabaye, abagore Imana yagiriye neza, abo yongereye iminsi yo kurama, ngaba nabo ni amabuye agomba kugira ita amafuso atumva mujye mwibuka aho yabakuye. Arayazana arabenura ati erega umwami azabasanga muri uyu murimo, arayabenura. Ubwo cyakora ingorane rero tugira amabuye yaje adaconzwe, amabuye yaje atagize ate. Hanyuma baribwira bati rero dore icyo umwami yagusigarije, kuko hari abifuje kugeza uyu munsi batakiriho, wakagombye guhagarara muri uyu mwanya ugakorera Imana ukaba ukuboko kwayo, kugira ngo uzagire icyo yishyuza mu minsi utazi no mu bihe utazi bikuri imbere. Agasanga hariho ijigo ryitwa bimwe baratubesha mani, akabafasha ikinyundo cyitwa erega ugomba kumva impuguro z'abakubanjirije, nje ntakagira ungendaho naho ni ijigo gifite iryo jigo rituga umugozi. Katwihute. Iyi nzu rero ni iyande? Dawidi mwene Yesayi yanyuze mu bikomeye, anyura mu ntambara kuva ari umwana muto, ngo yaragiraga intama mu ishyamba ririmo inyamaswa z'uburyo bwose, intare, amadubu n'inzoka, nubwo zitanditswemo. Ubwo se hari idubu habura inzoka? Mbiro mwicaranye ngo ubukoko bwose bwari muri iryo shamba yabanaga nabwo, afite imyaka mikeya cyane. Ibyari kurya intama za se ntabwo byari kumurya. Iyo mu ijuru imurindiraho, imurindira mu ntare, rimwe akanarwana nazo, ngo ubundi akagira ate, agatanga n'ubuhamya ngo ndi mu ntama za data. Ariko unesa nawe manza ari igikoko gufata umwana w'imyaka ingahe ukamujyana mu ishyamba ririmo intare. Buriya nubwo uvuga papa yaranyanze mwapfuye iki, menirivare yampaye make, nangwa nayo ni menirivare, we yamwohereje aho intare ziri. Uriya mugabo niwe wavuze ngo ubwo data na mama bazanda Uwiteka azagira ate. Uriya mugabo yahuye n'ibigeragezo, umuntu warwanye n'umuntu abandi bose batinye witwa Goliyati. Uvuga ngo warwanye n'ibibazo, nagize ibibazo nzo umuntu twari duturanye yangiyeho ushaho, akajya arambwira n'abarambwira na Goliyati we yari afite amacumu n'inkota. Dawidi ahura nawe, Dawidi yahuye n'intambara, Dawidi bigara naho inkuru za Dawidi ntabwo turazitinda, turashaka kurasa ku ijambo ku ntego. Dawidi bigeraho yagezaho ajya mu banzi be iwabo wa Goliyati, abari yahungira baramumenya batuni Dawidi. Dawidi yigira umusazi, Dawidi yigira iki, Dawidi yigira iki, Dawidi. Amateka ya Dawidi ntabwo nkeneye twaronora ngo tubishobore, ahubwo menya ko Dawidi yari yarageragejwe. Dawidi azanye umugore, Dawidi yanyuze mu idirisha, Dawidi yagize gute, bari bamufashe igitagangurirwa kiraza kiramubohera, Dawidi agira ate, igihe kiragera ibigeragezo bye bishyirwaho iherezo, Dawidi aba umwami. Ngiro mwicaranye ngo nta joro ridacya. Yewe Satani tuzagutsinda mu izina rya Yesu, tuzagutsinda nubwo uturushya muri uru rugendo, nta joro ridacya tuzagutsinda. Ubwo ari Yesu wabivuze, niki gituma utamizera ko yabivuze? Utamuhase no kubikora ntazabikora. Dawidi igihe kiragera biki abiki Abo mwamuganje Dawidi arubaka, Dawidi ibintu bigenda neza, Dawidi nawe akajya baramutera amasari, Dawidi nawe ibintu birakomera. Igihe kiragera aravuga ngo Dawidi ndakomeye, reba Yerusalemu, reba hehe, reba Heburoni, reba he. Aravuga ati ariko hariya habaye nubwo nsobanutse, hariya bigizemo uruhare. Umva rwose Dawidi aribuka, amaze kwibuka aravuga ati ariko rero Nata burya iyo ataba ni data wangiza uko ndi. Natana ati eso se wowe watangiye kukujyana mu ishyamba uruhinja, none se ni bakuru banjye, bakuru bawe se ahubwo bifuzaga ko wagera aho ugerara, hanyuma se ni ba masenge ba shangazi bawe bose hari icyo bigeze bamara, ni mama wakubye, mama se burya hari icyo yigeze. Natana aramubwira ngo umva Dawi, iyo Uwiteka Imana ya Isirayeli itakubaho, ibyo so na nyoko na bene wanyu na bande bakuvukije nuko bakubonaga ntubu wururiwe. Hari icyuri cyo kubera iki? Nukubera nde? Natana aravuga ngo nukubera nde? Baye umugabo kubera nde? Witwa bosi kubera nde? Kibongi kubera nde? Gasongo kubera nde? Natana aramubwira ati ngiyi ndirimbo ndayikuririmbira kugeza ubwo uyumvise neza. Mfite inzu nziza kubera nde? Tuye Kigali kubera nde? Utuye Rubavu kubera nde? Uri mu Gatenga kubera nde? Mfite iduka kubera nde? Wabonye itike kubera nde? Bana babiri kubera nde? Abagore kubera nde? Bajene kubera nde? Murasobanutse kubera nde? Natana ati si ukubera ubwenge bwawe, si kubw'amaboko cyangwa imbaraga zawe, ahubwo icyuri cyo n'uwuriwe, aho wanyuze naho utari kunyura ni ukubera Imana. Dawidi ati yewe ni ukuberayo kabisa, iyo itabayo se nari kwimikwa, iyo itabayo se nari kwiga nkarangiza, iyo itabayo se nari kuva he, nari kugera he? Ntaho nagera mwami nagufite, mfata ukuboko maze ungende. Dawidi aravuga ati mboro Natani, genda uyimbwirire ngo hari abibagiwe ariko nge ndibutse. Genda uyibwire ngo hari abagabo yatabaye iha agaciro bigeze aho bo barayikaka, ariko genda ubwire Imana ngo hari ukikibuka aho wamukuye. Reka mbabwire aka kantu nsenge. Narwaje umwana mu bitaro, ndamurwaza aho twari turi mu bitaro, madamu yari yabyamaze nk'iminsi nk'ine, akana kanjye bari njye ukajyana mu bitaro nyine. Noneho turi mu bitaro, akimbere karapfa, akana kari kari hirya karapfa, uwari uri ku gitanda wari urwaje impanga ebyiri zirapfa. Noneho nanjye umwana wanjye yari ameze nabi, bamwongereye umwuka. Noneho umuganga wari kumwe n'umuzungu baraza, baje nyine baje kurara izamu. Uwo mugabo abwira uwo muzungu ngo uyu mwana niwe usigaje gupfa, ariko babivuga mu Gifaransa ngo ubwo ntabwo ndi kubyumva. Ngiriyo muri kumwe ngo Yesu ajya atuma byose tubyumva. Aravuga ngo umwana w'uyu niwe urakurikira, wagira ngo ubwo ntabwo ndi kubyumva, ngo kuko urabona ko ari we utameze neza cyane. Noneho ndebye nsanga niwe mfura yanjye bananyitirira. Mbwira Yesu ntariko si Yesu bagiye kumpindurira bongere banyitirire indi zina, si uko utampaye abana ariko imfura yanjye Mana ari nyikunze pe. Noneho ndabona Imana ni igiki naguha ngo imfura yanjye itere gupfa. Ndareba nsanga mfite imyaka 26, nipimye nsanga ubwo nzapfira 75. Hari umvaga azapfa ejo, hari umurimbyi waturimbe ngo mukorere Imana ng'abantu bazapfa ryari. Numva nzapfira imyaka 70 n'indi hafi 80. Ndavuga numva Romana, ninguha amafaranga hari abaguhaye menshi, ninguha imodoka hari abaguhaye nyinshi, ningira nte nshaka ikintu ndayiha ndakibona. Rebwa numva Mana Nari kuzapfira imyaka 70, maze 26, hari gusigara imyaka hafi 50. Mbaba 40 n'ingahe? Fataho imyaka 20 uyimpera umwana, nje nzapfire 46, ariko umwana wanjye ye gupfa. Kandi mbihiga ndisariye ndavonaho kugira ngo umwana wanjye apfe. Ifate ku myaka nari nsigaje impera umwana. Noneho nkanga akana kasinzira nkagakubita ngo kadasinzira kagapfirako. Ariko birarenga ibitotsi biramfata, nanjye nkanga gusinzira ngo kadapfa ndikore nasinziye. Birarenga ndasinzira. Maze gusinzira umuntu araza arambwira ngo Semajeri ntikarame, humura umwana wawe ntabwo arapfa, kandi n'imyaka yawe ntayo nakozeho, ahubwo kuko iyo wari ufite nongeyeho. Mpita nserebura nti Imana ihabwe icyubahiro, ubwo nzapfira imyaka 100. Ubwingize ntawumvaga azava mu isi uyu munsi. Noneho umwana wanjye ararwaye arakize, tuvuye mu bitaro, none hasigaye rero mfata imodoka ngo ubwo ngiye gutembeza abana. Ba madamu bari bagiye mu giterane, nanjye hari wari wantumiye mu bukwe, ndagenda mfata imodoka, aravangiye ko nze kuzana gatodo mariage hano i Kigali, ndahezana abantu bamaze gusobanuka, ntabwo barya gatodo mariage zo muri quartier z'iwabo, ko burya ni Imana iba yarabikoze. Nuko ndaza mvuyeyo, madamu umuntu atwara Bibiliya yanjye, atwaye Bibiliya yanjye, noneho ndayimufatana aho twari duparitse imodoka, nako ari ntwariye Bibiliya. Ndavaye Bibiliya yanjye batayibarika nyijyane mu rugo, ndagenda nyigejeje mu rugo. Noneho madamu barampamagaye, bite sheri byiza, wavuye i Kigali se? Navuye i Kigali. None se ubukwe bugeze bute? Ntibavuye gusezerana ku murenge bagiye mu rusengero. Hey, sawa. None se twebwe rero tuvuye muri konseri, natwe imvura iri kunyagirira hano. Ego, imvura inyagirira umugore mfite imodoka. Mba mfashe imodoka ntireka njye kuzana madamu mugeze mu rugo, nanjye nkomeze njye hehe mu bukwe. Kakana karamira pa waduha umunyenga. Ubwo ngiye kuzana nyina, reka njye gushikira nyina n'abana nibajyemo, nimbazana nabo baravamo nte kwibabariza abana. Noneho kagakobwa kajya ku rugi, gasaza kako kajya hagati, nanjye njya kuri vora ndatwara. Noneho agakobwa gashira inkokora ku rugi, gasaza kako pa uzi ko ariwe wicaye heza, naveho abari njye wicara ku ruhande. Agakobwa yicara hamwe na papa, niwo wahisemo. Akandi ngwino uduhungu tugira amahane rero, kaba gatangiye gukura agashiki kako, kagakuruye nako gakora mu ikare y'urugi, gakoze mu ikare y'urugi, urugi rugira rute rurakinguka, rukingutse agahungu gakomeza gusunika kandi naka papa agiye kundura hasi, nanjye mfite rero 80, urushinge ruri aha ngaha. Nagiye kureba nsanga bari gusunikana n'urugi rwagize rute rwakinguka. Nakubita ndakurenda kinga, nagiye kugaruka muri vora nsanga ngiye kwinjira muri kira cya katrepirare kimwe gipakira imodoka cyagize ibyinyo gitya, cyo ubwacyo cyahagaze kugira ngo nkubitemo. Ndi Yesu we, ndakwepa mu kugarura wapi, nyita mu kiraro hasi. Sinongeye kumenya iyo turi. Nagiye kubona mbona abantu bari kuvuga ngo nawe ngo tambuka, bambaye amakanzu yera, ngo nawe ngo tambuka. Ngiye kubona mbona baravuze ngo nawe ngo tambuka ujyane n'abandi. Noneho nanjye ngiye gukurikira abandi bari kuge, buriya ku munsi hagenda benshi. Uyu munsi hagiye benshi, utabona uriho ngo ugire ngo hari icyo ni iki watanze mwana wa mureke nawe caho. Ngiye gucaho mbona marayika araje ari kwiruka ngo muhave, ngo nabaretse, ngo ejo bundi ari mu bitaro, ngo mumenye ko yongerewe imyaka kuyo yaragize ate yarasigaye, ngo mumusubizeyo rero, ngo cyagiye ngo umwana ari mu bitaro ngo ntiyongerewe imyaka, ngo mumusubizeyo. Bandi barakomeza, nanjye ndakata nkase nsanga ndi mu bitaro, imashini biri muri nageze ryari. Nibuka ko nari ngiye gufata abana hehe, nabiye ndiko nta abana banje, abana bati humura abana ntaco babaye. Bana mbarizo mwicaranye ngo imyaka yarari kwiha yarayifite, imyaka yarari kwiha yarayifite. Kadusoze dusenge. Korera Imana nk'abantu bazagira bate. Titaye ku by'isi bitagira gute ye, kuko iyo umuntu upfuye burya bigira ate, bikaribwa n'umuntu utaragize gute. Uzi ibiryo barya baje ku kiriyo, muteke umuceri n'inyama muzizane, rega nawe yakoraga, muzane n'ijerekani y'amavuta. Dusoza Dawidi aravuga ngo Natani we iyo yanyongereye imyaka yo kubaho iri he? Undi ati iri he nyine, iri mu ihema, iri mu ihema. Uragira se ngo kuko yabagize abagabo abandi ikabagira abagore, kuko barangira amakaminuza abandi bagasobanuka, kuko bamwe yabakuye mu buyaya bakaba ari abagore b'abagabo, abandi bakaburira indege bakajya hanze hirya no hino, uragira ngo barabiyubahira? Iri mu ihema. Dawidi aravuga ngo ntabwo naba mu kitabashwa, ngiyangiza uwo ndi we ibe hehe mu ihema. Abaravuga tumva yimbwirire ngo nubwo hari ababisuzuguye, nubwo bazi ko hari aho bakuye imbaraga abandi, nubwo abandi birata ba nyirasenge, abandi bakirata ba tantine, abandi bakirata bakuze, abandi bakirata ba tonto wabo, munarata wamuhaye inka, ndakarata wamungabiye, ngewe ndarata umwami w'abami, kandekeraho aminotira. Yembwirira ngo ashaka kugira ute kukubakira. Natani araza tumva mana, nubwo abasore benshi bibagiwe hari abasore bibuka, nubwo abagabo benshi bibagiwe hari abagabo bagiha agaciro ineza yawe, nubwo abagore benshi bibagiwe hari abagore bazi ko kuba bitwa ba mama wa ari ukubera wowe. None mugaragu we Dawidi aravuze ngo arashaka kugira ute kukubakira. Imana irabyemera, Imana irabyemera, iravuga ngo ya urabyanze mana. Imana utaya benshi warabacuye baratashye, bararuhutse badutegereje, ntakabuza tuza mu birori byahe byo mu ijuru. Iramubwira ngo weho ntabwo wanyubakira wapi. Dawidi ati ko narimbi shaka, mbwira mwicaranye ngo hari abari bashaka gukora uyu murimo itemereye ubu baciyeho, hari abakurusha kwitabira korari bari banashaka no kuba muri uyu murimo, yangiye ko babaho, irabasezerera barataha. Hari abagabo benshi beza, abasore beza, babandi beza b'ibishongore, abo waruzi nabo bagiye ureba niki, murekeraho, murekeraho, murekeraho kuko birate. Iramubwira ngo Salomo umwana wawe niwe umpaye ayo mahirwe. Mbwira muri kumwe ngo di ba Dawidi baciyeho, ariko ba Salomo yaduhaye umwanya wo kugomeza kuba muri ibi bintu. Twe n'uyu mwanya ubu nge nakora bikemera, ariko wamaze kugera isororo si uyagaruka agakora bikemera. Uyu mwanya nagorora ibyari byagoramye, ariko usoho byarangiye ubu yabigorora bikemera. Mbwira mwicaranye ngo turi abanyamahirwe, twe ko yaturipfuje, uwambaye ikirezi ntamenya ko kera. Ibwira Dawidi ngo weho ntabwo mbikwemereye, nubwo wari ufite iryo shaka, buriya bari bafite ishaka ryo kubaka agatenga batabonye ayo mahirwe, hari abari bafite ishaka ryo gukiranuka ku cya 10 n'amaturo itemereye ko bagira, hari abari bafite ishaka ryo gucunga neza ingo zabo itemereye ayo mahirwe, ariko nge nawe reka tuyipepere dize. Si uko dukiranuka kubaruta, ahubwo ni amahirwe natwe twagize dute twagire. Nuko Dawidi abwira Natani, abwira Salomo ati muhungu wanjye Salomo, ngewe ndagiye nk'uko ab'isi bose bagize bate bagenda, ariko akira zahabu, akira diyama, akira ifeza, akira ibikoresho byose Salomo yubakishije iriya nzu. Dawidi yasize agize ate? Abishatse tutazasondeka iyantabaye, utazasondeka iyampaye hungu na kobwa, utazasondeka iyampaye umugabo, utazasondeka iyamburaniye, utazasondeka iyampaye inzu, utazasondeka iyankuye ku iseta. Atansiyo, utazasondeka. Ngo arabimuha byose, arangije aravuga ngo ngenda agiye nk'uko abisi bose bagenda. Salomo nawe ngo agiye kubaka iyo nzu, mu iyubaka ryayo nta rusaku. Yaravuze ngo ngomba kubaka iyi nzu kandi nkayubaka nkayirimbisha nkurikije inama umukambwe wanjye Dawidi yambwiye. Nta mpamvu yo gusondeka Imana yanjye, niba yaransigaje nta mpamvu yo kudakora. Twasoreje hariya ku ijambo rivuga ngo nakumenye ntarakurema. Ariko mbere y'uko mba urusoro, mbere y'uko uba urusoro, uzi ibihumbi byinshi byari kuba insoro ku munsi wo kuba urusoro weho. Uzi ibihumbi byinshi byari kuba urusoro mu cyimbo cyawe byapfuye uwo munsi. Uwo munsi mba urusoro hari ibihumbi, amamiliyoni n'amamiliyoni yaje ari kunyirukaho, nge nza ndi uwa mbere kubera Mesiya yabikoze, mba mbaye urusoro. Naho wowe iyo wibesha ukaza uri uwa gatanu cyangwa uwa gatandatu, nakumenya utarabiki urusoro. Ariko Mana muyimbere icubahiro. Buriya umunsi wabaye urusoro hari amamiliyoni y'ibikumi, hari amamiliyoni y'ibisore bifite ibitama byaje inyuma yawe, ntibyaba insoro. Ababaye insoro duhimbaze Yesu. Buriya umwana avukana amakode menshi. Reka nkubwire gatoya, iyo umuntu yasamye, umudamu yasamye, uwo munsi yasamyeho akimara gusama, abasirikare b'umubiri we bahita bamenya ko muri we hari akantu kajemo bidashaka, intambara zigatangira. Niyo mpamvu nyine ubona amasereri aba ari intambara ziri kubera mu mubiri, ngo ako gasoro kagire gate gasohoka, nako kakava kati none nasohoka nabiki, nako kakagwana katumva mwana turahanganira aha noneho. Nyina karuga nako mu mezi atatu burya niho ubiha amahirwe, bikora imishikirano bitumva mwana aka kantu mukihorere kaba ahangaha. Noneho rero burya niho nyina batereye neza, atangira wambi igisheke, wampe imyumbati. Kubera iki impamvu abadamu bakora vorutoma mu mezi abiri na kumwe n'iki biba bikomeye, ni izo ntambara ziba ziri kuba. Ubwo se we izo ntambara ko zabaye kutavuyemo? Waravutse biremera, abana bavukana amakode, biravuka atareba, avuka atumva, niyo akatariza muganga kubita urushi kuko ibona atumva amakode wana kode ye kurira nivemo. Rero ubuguru agahinja wakabyinisha kakemera, ubuguru buba bumeze nk'imigozi. Urumva abadamu muri n'abahanga muzi kwe. Noneho rero Imana niba ifite telekomande ikavutumva rero kagira ku maguru ngaho kabona bateka kana manza bakabyinisha, na Imana yakuyemo. Hari abavutse nkawe yarekeyemo kode, n'ubu bitwa irindi zina. Kuba ugenda uzunguza amataye nuko yakuyemo. Buriya kuba ureba neza ukayatereka mu maso yakuyemo, iyo yarekeramo baba bakuzanye bari kugufasha. Ubu buranga bwa korari Betelehemu n'ukuboko kw'iburyo n'abadiyakoni n'abaki ntabwo ububazi, ntubuzi inzobe n'ibikara, ntubuzi iso na nyoko, ariko Imana yakuyemo. Kuba uvuga icyongereza n'igifaransa, okay, so my name is Juma Pierre. Kuba uvuga bikemera, Imana yakuyemo. Idakuramo kode. None data yakuyemo. Ewe data we, iyi Imana idakura kode mu mutwe wawe, baba bari kuvuga ngo Mumufate akaboko mumujyane hanze. No Imana iravuga iti ataba nka gutyo ikuramo. None uyoboye korari, uyoboye itorero, uyoboye urugo rwawe, uri umugabo uvuga rikijyana, uri umugabo igihugu gitezeho ejo hazaza heza, kuko Imana yakuyemo. Hari abagore yarekeyemo kode. Iyo irekeyemo kode sugira yitwa mama nde? Hari abagabo yerekeyemo kode wamaze ariko mwa kutari gushaka. Ndacyari muto, ndacyari muto. Ugize ingahe? 46. Naho Imana yerekeyemo. Ebwira Yeremiya ngo nakumenye utarabiki urusoro. Ngiro muri kumwe ngo wagiriwe neza cyane, kuyikorera kutayikorera kwawe wabuyisondetse kandi itaragize itaradusondetse. Abari kumva aratugere neza muyimbera amashyi. Kamamagara abadiyakoni bacu muze hano. Yiri kuva mana nje warambabaje. Iyirekeramo kote ubwo buvuga kwere. Kuntu ugenda uzunguza ikibuno ntumenya agaciro kabyo. Yakuye mana. Haleluya! Yakuyemo kode itaratwimye ibyo byiza, izabura ite kubiduhana n'ibindi byose. Abadiyakoni muze. Narangije wewe. Narangije. Nta duka ufite ariko ibyo yaguhaye biruta iduka. Nta modoka ufite ariko ibyo yakoze biruta imodoka. Akaguru kagura ngahe? Ukuboko kugura ngahe? Turi abagabo Imana yasigarije gukora, abandi babuze amahirwe. Abadiyakoni bapanga neza baravuga ngo ubwo twe tuyisabye kuyikorera ntibyange nka Dawidi, turashaka kuyikorera. Ijambo ry'Imana rivuga ngo kora ibyiza ugifite uburyo.